mu kiganiro twateguriye kuri mugoroba murumva ubuhamya bw'umuntu wafunzwe mu mwaka w'1973 akarokoka turabaha amazina ya bamwe mu bishwe atubwire gereza bari bafungiyemo ndavuga Bizimana wari kapiteni Miss Debra Jeunesse ari kure eri wari sekretari jenerali muri perezidansi ari Etienne Godefroy wari shefu wa sekretari muri perezidansi muriyumvira kandi uko bamwe muri bo bishwe Simbagare aza kuzana afite inyundo yahereye kuri Bizimana akubita inyundo kubita inyundo akajya kuri Munyaneza ngira ngo no kwikanangira Uyu Kanani Aminadabu yishwe mu gihe muri gereza ya Ruhengeri isanzwe hari hafungiye umugore we n'umwana we. Igihe kimwe Habyarimana yaje gusura gereza ya Ruhengeri, aje gusura gereza ya Ruhengeri nyine arasura umugabo we. Umuhungu wa Kanani Aminadabu tumva muri iki kiganiro umwe mu bakozi b'ibiro by'igihugu bishinzwe iperereza yatubwiye uko umwe mu bategetsi bakuru bo muri leta yari imaze guhirikwa eri ntari kure yafashwe umwana wa Colonel Theoneste Lizinde atekereza iki ku bivugwa ku mubyeyi we ibyo bavuga usanga bashaka gukomeza guhisha ukuri no gushaka kureba uwo babigerekaho ese yitwaga Huda Diadip amusiga afite umwaka umwe ubu n'umugabo w'igikwerere ajya gupfa yapfuye azi ko ubwo bwana nabwo bugiye gupfa sinzi ko yashobora kugira aho ahera avuga ngo aba bana bazabaho Jean-Claude Hodari twumva mu kiganiro abo ni bo batumire uyu munsi mu kiganiro cyanyu muri isanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika kandi mu ntara muyinga aho bita muri komine giteranye aho bitatura Ngende hano Kampala Uganda. Ngende mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Noye muri leta ya Colorado leta z'Ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsa bakimire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi ry'Amerika aho uri hose haba kuri radio kuri telefone no kuri mudasobwa nawe turagutumiye ntuziheze urararitswe buri munsi saa 10 nongeye kubaha ikaze kuri radio ijwi ry'Amerika hanyuma y'ihirikwa ry'ubutegetsi mu Rwanda muri 73 bamwe mu bayobozi bakuru bari muri leta ya Gerigori Kayibanda bakomoka muri prefetura imwe hafi ya bose bafungiwe kuri imiryango yabo bamwe bajyanywe Cyangugu abandi ku Gikongoro nyuma bihinduka nk'ibwirizwa ry'uko bagomba kujyanwa ku Gisenyi no mu Ruhengeri hari abajyanwaga ku Gisenyi bakabarizwayo bakafungirwa igihe gito nyuma bakazanwa muri gereza ya Ruhengeri aho benshi muri bo baguye reka tunyarukire muri leta ya Colorado muri leta zunze ubumwe za Amerika niho twasanze Anthony Muganga yakoraga muri presidansi aho yabonye akazi akiri muto kuko yafashwe afite imyaka 22 yafungiwe ku Gisenyi no mu Ruhengeri kubera impamvu z'umutekano we ijwi twarihinduyeho gato reka tumwumve aje makipe abiri twese hafungiye mu makipe ya mbere irimo abaminisitiri nyine n'abari abasirikare mero tumugina hapfuye mbasize ko bari mu kaga batabanjyana igisenyi none afungure mbwira abo mwari mufunganywe mu Ruhengeri kugira ngo ashobore kugira amazina mu Ruhengeri mbwira amazina yabo hasize ndavuga Bizimana wari kapiteni Miss Debra Jeunesse ari kure eri wari sekretari jenerali muri perezidansi ari Etienne Godefroy wari shefu wa sekretari muri perezidansi ari Gasamuniga Kanana Minadabu ari Bizindori Rui ari Munyaneza ushobora kukubwira amazina ukajya umbwira aho bari bari ngabwira Ninkubwira izina ry'umbwira uti Gisenyi cyangwa Ruhengeri uwo utazi ibyo bituwasimuzi mbo twatangiye umunyaneza Augustin kwari kumwe
Bizimana Andre. Harerimana Gaspar. Nyiribakwe Godefroi. Minani Frodoir. Nzana na Fidel. Kabiruka Emmanuel. Ndahayo Claver. Mbarubuke Yatanage. Niyonzima Maximilien. Ntarikure Eli. Hodadi Alip. Kanani Aminadab. Munyandamutsa Philippe. Gakire Jean. Ni wapfiriye ku Mukamira. Kadisa Narcisse. Ndandadi Gaspar. Muvunankiko Gérard. Misago Mathias. Shumbusho François. Ugira Shebuja Jean-Éric. Bizindori Louis. Mivumbi Damien. Ndahimana Stanislas. Nyamwasa Galikan. Unyamwasa. Twagira Yezu Aloise. Zihinjishi Oscar. Niyo yita Dominique. Visabo Aloise. Habimana Mathias. Oya no musirikare. Habimana Mathias na Habimana Sylvie. Muganifura Afias. Ntirushwa Siridion. Nubahimfura Charles. Nyabuhene Fidel. Ndutiye Justin. Mhorani Prosper. Turatsinze Désiré. Ntaganzwa Alexandre. Kabarenzi Agnès. Kanakuze Omar. Gasamunyiga Melchior. Kabandana Pierre Celestin. Isebagabo Athanase. Twagira Yezu Etimat. Musabe Jules Simon. Bizimana Isaï. Semanyenzi Alfred. Twagirimana Boniface. Vitsinduka Alphonse. Mbaraga Augustin. Ndakibuka Godefroi. Nibizi Canisius. Nkurunziza Cyprien. Nsanze Shuri David. Abo nabo nshoboye kumenya 55. Abo ngabo wambwiye mwari kumwe mu Ruhengeri. Abo wasanze ku Gisenyi si gusa abandi. Atubanye mu Ruhengeri. Atugenda gisenga badufungira kuri station judiciaire. None ko akajya yenda bazana n'abandi nyine muri ko dukasha twabo tero gatwari TCB niko zarereye mu gisenga niko bazikoreshaga butwa kapiteni Mutabazi na Burasa ariko izo ntaratwari nyine usibye jyewe yenda sinzi niba ariko nankira umwana jyewe n'ibiri abandi nyine babazirikaga amaboko mu nkokora ariko bw'inkokora babazirikaga amaboko bakanyuza ku mashanyarazi kuko namo bose bari bafite ibikomere by'ayo mashanyarazi nyine hariho inkovu ariko dukubitwa ariko bagiye dukubitwa kurenda tugiswe nenda tugera intoza kurenda tugera mu Ruhengeri njye kubwira Gakire twavuye mu Ruhengeri twese twarafashwe no ku Gisenyi tujya mu Ruhengeri twarafashwe n'indwa Beriberi ndayumva noneho nyine beriberi iragufata nyine amaboko n'amaguru byose bikihina ntubashe no kongera kugenda ubwo rero Gakire bamusohoye mu nzu ukumva arungurukiraga ndi Gisenyi bamusohora mu nzu bamusohoye mu nzu anaga kugenda barakubita nyine kubita barakubita kubera izuba nyine aragenda izuba mu modoka noneho rero kubera ko we wumva nta mbaraga yagifite yicara mu modoka ariko hari igipine cy'imodoka agenda kubitaho umutwe no kugenda kubitaho umutwe nyine bayafite aravuga ngo ubwo twarumvaga nyine bavuga ngo ubungubu ubanza yapfuye abandi bakora ngo ubanza yapfuye ngo c'est un travail de moi ubwo muragenda mujya mu Ruhengeri babashyira muri gereza rero babashyira muri gereza ariko ubwo ariko nasimbutse gato ubwo ntagiye nafashwe ariko bamazanira kompurasiyo n'ubwo zikitaba njya kwitaba rero ngiye kwitaba
niruka magaza aho ngaho bigereje nko mu masaha 3 kugira ngo cyangwa saa 4 bahuse mu modoka turagenda ubwo gibafata abashyanje na bizo santa amari cyumweru amazi cyumweru nibwo batuyemo batujyana igisenge tugenda mu modoka ya bishike tagere ibyo kwa Byarimana sinzi cyo masezi ingara make bari bagiye kubaza n'abari mwanyuze kwa Byarimana bagiye batumiza donc twe twara abanyururu yewe na ndakebuka kuri furwa bari secrétaire de présidence usanga ari JP hari badushira mu JP noneho ari JP eri twaye hari kure na amerikiyori arushinzwe gutangaza amakuru muri presidence turagenda tujye aho kugira ngo bahite batujyana kuri prison bizi bagiye mu gasinda ne mu gasinda aho Byarimana yaratuye sibira mu modoka tangije tuvalimo barangije baragenda kuri kwasiye mu modoka barangije batugarura nyine bahita badusya duhagarare gatoya mugeze mu gasiza kwa Habyarimana mwagumye mu modoka mu majipe bajyayo kumureba baragaruka muragenda mwavuye mu modoka mu modoka binjiramo binjirayo twebwe dusigara barangije nyine barangije baragaruka none uko mwarebaga mwabonaga ko Habyarimana hari cyangwa ntiyari ahari nta kintu cyagaragaraga ko hari cyangwa adahari kwenda gushobora ko hari n'amagiye bagiye kubaza ahantu batujyana cyane cyane ko mwari kumwe n'abantu bakomeye nka ntari kure umuntu arebye neza yasanga mwese mwakoraga muri perezidansi kuko batujyanye turi bane twakoraga muri perezidansi ubwo mvuye kwa Habyarimana mwagiye hehe hari abantu babariciwe ku Gisenyi mbere y'uko mujya mu Ruhengeri mugeze mu Ruhengeri hari abantu mbere y'uko bagufungura hari abantu bapfuye wamenye tugeze mu Ruhengeri ubu ngubu kubera ko twageze turwaye izo beriberi batuzanye mu dutere nawe nubwo yahageze mu masaha 12 akakibona atwandikira ibiryo bazanye ibiryo bifite imboga kandi noneho bakaza ibiryo byinshi n'ibiryo donc ba duhaye amashu n'ikimba birimo amashu donc ba duhaye n'imiti za vitamine urenze uwo mu docteur wakubwira izina wamwibuka zari mbere no docteur Hakizimana Cyprianne niwe waje kubandikira ibiryo muvuye ku Gisenyi muje mu Ruhengeri uko wamubonaga icyo gihe wabonaga ari umuntu ufite impuhwe cyangwa se wabonaga ari nk'umuntu abasirikare bazanye bati ngwino dufashe akazi nicyo nshaka kumenya wabonaga rwose afite impuhwe rwose abitaho arabavura murakira turakira rwose maze koroherwa rero hari direkiteri witwa Ganirande bajuwashe baramukura bazana isimba cyitwa Sembagare yari igikoko kibi cyane ahageze agatase k'ibishyimbo agatase k'ibishyimbo no kuyaduhaga cyumwe amezi angahe agera kuri atandatu n'amazi noneho ubwo Sembagare aza kuzana afite inyundo ni amazi mbese yahereye kuri Bizimana kwita inyundo uwo ngo yari n'amazi kubita inyundo avajya kuri Munyaneza ngira ngo no kuri Kanani ngira ngo abakubita inyundo arabica ubwo rero nyine uwo ngo wafunguwe nyuma niwe wabimbwira ko jyewe tumaze gukatirwa baduha amezi 12 bahise batujyana Gisenyi kujya gufungurwa niho nafunguriwe Washington ijwi rya Amerika mwumvise ko mu bambere bapfuye harimo Capitaine André Bizimana Augustin Munyaneza na Aminadab Kanani muri aka kanya turakira umuhungu wa Kanani Michel Shumbusho wafunganywe na nyina afite amezi 2 gusa afungirwa mu Ruhengeri mu gihe se nawe yarahafungiwe ikazi ku ijwi rya Amerika ndagushimiye cyane binokoshimye Imana urakoze cyane muri kano kanya tuvuga umubyeyi wawe nagira ngo ubanze wibutse abatwumva uko yafashwe aho yafatiwe naho yafungiwe umubyeyi wanjye yarayuwe mu Ruhango hanyuma yaje gufatwa ku itariki 9 z'ukwezi kwa 8 muri 2023 mu Kibera afatwa bari bagusinzu kuva kare kuva mu masaha ya saa 9 ndetse yiyanirwa nari izindubwe mu modoka y'ijipe nta nubwo bamuhaye akanya ko kwambara uko amakubitwa yahawe n'umubyeyi wacu akiriho ndavugwa mu mbyara bamuhaye n'akanya ko kwambara agiye yambaye amapijama ndetse bamukandagiye ni nari izindubwe bamwijyaniye rwose hanyuma amujyanye yamujyanye he mwamenya aho yafungiwe
ikomeye yuko bahise bamujyana mu Ruhengeri muri gereza Ruhengeri yari special niho yafungiwe kimwe n'abandi banyapolitiki b'icyo gihe. Hari igihe cyageze haba urubanza baraburanishwa, hari ikintu mwigeze mumenya ku iburanishwa ry'urwo rubanza n'icyo baregwaga? Hari urakoze cyane. Hari ikintu ngira ngo Habyarimana na bariya badusi kamarade be bakoze, niba warabonye yuko gufunga abantu batazigera abona uko bamusobanura wenda mu rwego mpuzamahanga simbizi, bakora ikintu kimeze nk'ikinamico bashyiraho ikintu bitaga kuru marsiyali. Iyo kuru marsiyali rero ababyeyi bamwe bayiciyemo, ariko mu bayiciyemo imbere nyine bumva hari abo batatu barimo papa, Imana n'uwo mubyeyi wundi. Ubwo habayeho kuburana bigeze igihe cyo kubaza papa, arababwira arasobanura yuko mu byo babarega bose yaba ari we ngo bari kumwe ntabwo bose nta bimenyetso mirepubulike bifitiye na bikeya bigaragara, ntabwo mushaka kuzatumiza amaraso gusa. Icyo gihe rero kuru marsiyali yari iyobowe na majoro Bitura Bonaventure, niwe wari washinzwe kuyobora urwo rukiko bari bashyizeho. Papa amaze kubaza gutyo Bitura aramusubiza ngo yakananiwe amaraso yawe ntabwo tuzayamena, ahubwo we tuzayabikira mu kibindi. Urubanza rwabaga rutari umuhezo, ni urubanza rwabaga abaturage bose barukurikiye. Ni uko byagenze, hanyuma nyine ibyakurikiyeho nuko byakekaga byanyuma mu mirenge baje kubica kandi babica rwose. Mwamenye itariki biciweho? Papa ari mu bantu ba mbere bishwe, ariko we yapfuye itariki n'izuri kwa karindwi mirongo na gatanu ajyanye n'abo babiri bombi bandi wavuze gutangira, ngira ngo babanje kubicuruza cyane. Kuko par exemple nka papa yamaze iminsi 24 atarya, afungiye mu ahantu adashobora no kubasha kwicara, akazu gato cyane atagira n'idirishya. Icyo nakubwira ni uko uwo majoro Bonaventure Ntibitura Ijwi ry'Amerika ryaramwandikiye ari mu gihugu kimwe icyo mu Burayi. Ijwi ry'Amerika ryaramwandikiye rimusaba yuko yakwitabira kino kiganiro kugira ngo ashobore gusubiza ibibazo bimwe abantu benshi bibaza, cyane cyane byerekeranye n'urwo rubanza rwabaye rwaburanishijwemo abo banyapolitiki barimo umubyeyi wawe ndetse barimo na President Gregor Kayibanda. Michel Shumbusho, nagira ngo mbwire abumva Ijwi ry'Amerika uko mu gihe umubyeyi wawe yari muri gereza ya Ruhengeri afatwa nabi yicwa, icyo gihe nawe wari muri iyo gereza uri umwana mutoya uri kumwe n'umubyeyi wawe, nagira ngo ubwire abumva Ijwi ry'Amerika ukuntu wageze muri gereza uri gitambambuga. Ugerageze ndagutwara buhoro, umbwire ibyo wumva, ugende buhoro, ukomere ariko ubitubwire kugira ngo byumvikane. Imitwari ikomeye ariko ibabaje nyine, wumva nari mfite amezi makeya ni mu mugongo, hanyuma baza guhimba ngira ngo hari byinshi byifuzwaga umuryango wacu biranga mama birwanaho, bibahunga ikorera bamuhindura bakwibirwa ikomeye yari ikomeye kuri icyo gihe, kandi kuyihimba bayihimbaga ntabwo ari abandi nabo barizi n'abo bandi bose bakubwira yashakaga ngo kuroga Habyarimana gihimba bafata ikintu nyine baragihimba cy'ikinamico. Ubwo ko na mama akurikira papa nawe baramufunga, bamufunga nyine afite mu mugongo. Muri gereza se mwabagaho mute? Warabyukaga mu gitondo ukiruka nkaho imbuga wakeneragamo ni iyihe? Gikomeye kumbanari muto bikabije, nagira nanyishe amezi ntakuramo umutwama ngira ngo mama amaze n'imyaka ibiri n'amezi make, urumva nari gitambambuga ntabwo nari nziya. Icyo ikintu nakubwira ni kimwe icyo umubyeyi yatubwiye yabashije ntabwo nawe yari yaratabarutse
komera cyo bashije kutubwira no buryo nyine ngitabaye ukabana mu yabimbiye sinkurushye ngo mbigusubizemo mbwira gusa nimba wibuka ukuntu wavuye muri iyo gereza uko ntabwo mbwibuka urumva kubyibuka nibyo donc ni histoire parce que c'est un peu trop petit icyo bakubwiye mu polisarize y'umubyeyi nyine wanjye mbwiye nuko yitimwe Habyarimana yaje gusura gereza ya Ruhengeri aje gusura gereza ya Ruhengeri nyine arasura wagabo igihe cyaraza kuno gusura usaba babona bavuga ibyawe nimbuga rero ngo narumwatika arambona ukanyishimira abaza umwana n'uwande bakubwira ngo ni uwa madamu Kanani madamu Kanani arafunze se bati yarafunze yafungiye iki barajije inganya kubera ko nyine ugira ngo humva ntabwo wari kuri icyo bahita bamubwira ako kanya ahita atubiza byose yarangije ahita abaza dosiye imuzanire kuba asanga yifunga arafungiye ariko kuba yaragiye kumuroga n'ibintu yarafite cyane bishyira uburyo umubyeyi kongo umuturage kusubiza ahantu bahurira yadisiye mbayeuyu mwahinde gufungura akatangira ahangaha n'ukuntu nyine marayika yamboneke kuva mbavuye aho ngaho na mubyeyi wanjye turataha dukomeza ubuzima yewe warafungiye ibyo umubyeyi wawe yitabye Imana uvuye muri gereza utahanye n'undi mugeze mu rugo mwabayeho mute tumaze gutaha birumvikana ko byari bigoye umubyeyi umupfakazi atangiye kurera abana wenyine ariko barabishoboye tubasha no kwiga tubasha kwiga ariko nabwo bigoranye twabashije kwiga bigoranye kubera yuko ntabwo twari twemerewe kubona amashuri mbonereho nyakubahwa Venuste Nshimiyimana umfashe nshimire Eglise Catholique n'abihaye Imana mu bigo bayoboraga babashije kudufasha kwiga mu buryo butari bworoshye kandi noneho nshimire n'abavandimwe n'inshuti bake cyane babashije bake cyane babashije kuzajya batugeraho bakadusura bari inshuti zacu kuko inyinshi zose inyinshi inshuti zakwerekaga ko ari inshuti abenshi bahise batangira kuzajya baduhunga batatwegera batwishisha rwose ntabwo urabizi mu Kinyarwanda Shumbusho nyuma y'imyaka 47 Ijwi ry'Amerika ritangira kwibutsa ibyo wanyuze muri mutoya ritangira kubivuga mbese ibyo utwumvise mu biganiro nk'ibi ngibi uwumva umeze ute ipfundikira ngo yitare ntigihagaragara ibyo ubwicanyi ndengakamere bwabaye bugatanga ubwirakarengane kandi bushimire ariko ikiriho ni uko niyumva nta kundi ibintu byarabaye twarahemukiwe ariko ibyo twize nibyo ntabwo dufite inzika na gatoya ntabwo dufite inzika batubikiye ababyeyi bakatubona bicuruza gutyo ntabwo twebwe icyo dufite ushaka kumenya kuri ku mpamvu zateye urwango n'ubugome bungana gutyo icyo ni kimwe twebwe tugashaka kumenya ukuri kwabo ababyeyi bacu bagiye babashyira ntabwo rero dufite inzika turi abantu tuzi Imana ntabwo tugamije kwihorera ntabwo tugamije kuzura kabuza ahubwo tugamije kugira ngo tumirije imbere kugira ngo ukuri kugaragare kuko aba ari kubi ariko kumenyekane niba abakoze nibagira ubutwari bakaba abantu babaga ngo kuko rwose nta kintu kikintu bashaka ko nagira ubutwari cyane nubwo batagusanga ibibazo ariko bakakwigisha ho gake Michel Shumbusho ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wahaye Ijwi rya Amerika ndagushimiye cyane muvandimwe Venuste Nshimiyimana nawe turagutumiye tuziheze uraritswe buri munsi saa 10 mukanya mwumvaga ukuntu Anthony Muganga yavugaga uko bajyanywe ku Gisenyi ko bari mu mamodoka abiri yo mu bwoko bwa Jeep
mu gucukumbura ijwi rya Amerika ryasanze ntari kure yaravuye koko I Kigali yicaye imbere mu modoka y'Jeep yari yicaye iruhande rwa Colonel Lizinde wari major icyo gihe ijwi rya Amerika ryashoboye kubona wahoze ari umukozi w'ibiro bikuru by'igihugu bishinzwe iperereza muri 73 twamubonye mu Bugereki yitwa Rudakubana Edouard nawe byabaye ngombwa ko duhindura ijwi rye aratubwira ko yari kumwe na Lizinde ajyanye iri ntari kure ku Gisenyi tumwumve wenda byumva Lizinde ubwe ni wamwivaniye I Kigali amujyana ku Gisenyi hanyuma se kubizi Lizinde uko abona gafata abantu bakunze kumuvuga cyane ko yagize uruhare mu kubafata no kubafata nabi ibyo nawe warabibonaga baramaze tavanye bagahariya umuntu yego abantu andare wenda wazo n'ese umuntu wari maneko ntumenye ibyo muri maneko barimo bakora koko ntumenye ibyo Lizinde arimo akora none se kuvuga ngo byakorwaga n'abasirikare nkabambaza Serubuga Colonel Serubuga nkamubaza abantu bapfuye bafunzwe akambwira ngo ntabizi urumva umuntu wundi nzabibaza ndi none se veniste rafite ni teya uzangwa wa tsprata tsuatso tero garisha kugeta majoro rwa sibyo ajya nyuma ajya kugeta majoro kari we kuvuga ko bose bahise batangira kubazwa n'abasirikare uya ndakumva kandi urakoze cyane nkabiriya byantari kure nari mbikeneye cyane kugira ngo menye umuntu wavanye ntari kure I Kigali amujyana ku Gisenyi byashimije yuko mbwe yuko ari Lizinde bamwijyaniye kandi kwa
Ese bagenda se amujyana bagiye bicaranye mu jipe ubona yambaye neza mujyanye cyangwa se yagiye yamwambitse amapingo oya amateru yari yambaye namba kandi aho bakandira nene imihanda ukubera ko izi yagiye anaganirana n'abari kwe yagiye bari bagenda hano kandi none uribuka nkuko abivugaga dizindi na ntari kure bagenda baganira baseka buna nta kibazo bafite rwose kandi ubuka ni jambo yamubwiye ngo kandi ngo gomesheri ngo aje ngiye kubona ngiye kugufunga ngiye kugufunga ariko umva ariko umva ko nawe ari wanya abandi bose ari baragiye wamenya niba yaramujyanye agahita amugeza mu Ruhengeri cyangwa abanje kumujyana ku Gisenyi yabanje kumujyana ku Gisenyi ariko we ntabwo uzi niba yaramujyanye kwa komanda barihuta ntabwo uzi niba yaramujyanye kuri station judiciaire ndagushimiye cyane bwana Rudakubana Edouard kuba wemeye kuvugisha ijwi rya Amerika ukaduha buno buhamya bwiza nuje kugushimira mu biganiro biheruka hari abagiye batungwa agatoki kubera uruhare bakekwa kuba baragize mu bwicanyi bwibasi abanyapolitiki b'abanyagitarama mu mazina yakunze kugaruka harimo irya Colonel Theoneste Lizinde wayoboraga ibiro by'igihugu bishinzwe iperereza kubera ko atakiriho ngo yivugire muri bino biganiro tuzagenda twifashisha inyandiko yasize yanditse dufite ariko kandi hari n'imfura ye Flavien Lizinde ekaze neza ku ijwi ry'Amerika ndabashubuje muraho mwese umaze iminsi wumva ibiganiro by'ijwi ry'Amerika wumvise aho Colonel Serubuga wari wungirije umukuru wa etamajoro avuga ko abantu babuze bakwiye kubazwa Theoneste Lizinde wumvise proteze igira nyirazo wahoze ayobora icyahoze ari prefecture ya Ruhengeri nawe avuga ko umubyeyi wawe yabuzaga abaminisitiri bashinzwe ubutabera kwinjira muri gereza ngo bayisure wowe utekereza iki ku byavuzwe ku mubyeyi wawe akenshi usanga ari ibinyoma kuko ni ibintu byateguwe nyuma y'ifatwa rye muri 80 kuko hari amatrakti yasohotse akigiwe n'amatrakti yanditswe na Birari yari guverineri w'abanki nkuru y'igihugu ndetse na Rugira Imbabazi wari minisitiri wa finanse bari bamaze iminsi basohora amatrakti noneho gushaka kumwikiza baramufunga hamwe n'abantu bitaga ngo n'abashuti be biganjemo abantu baturuka mu Bugoyi
na bamwe mu baturuka muri Burera ndetse na za Gatonde n'abandi bandi byinshi cyane baturuka muri Nduga n'ahandi handi harimo n'abatutsi ndetse n'abadamu. Ibyo ngicyo kigiye rero kumufunga kugira ngo bigaragare kugira ngo babone urwitwazo kugira ngo bavuge ko impamvu bamufunze bavuze ko yari kudeta ariko ntabwo byari byo ntabwo yari kudeta ni paraporo y'ibyerekeye by'amatarakite yasohotse ndetse no mu mbanza zabaye byari bavugaga iby'amatarakite ntabwo bigeze bavuga kudeta ariko Flavien turaza kugeraho mu kanya singuce mu ijambo nagira ngo ngusabe gatoya nubishobora umbwire uko wakiriye nk'amagambo ya Colonel Serubuga uvuga ko abo bantu bafashwe bagomba kubazwa Colonel Dizinde uwo ni papa wawe ibyo bavuga baramubeshyera nabyumvise ibyo Colonel Serubuga yavuze ndetse na Zigira Nyirazo cyane cyane abo ngabo mu nyandiko data yanditse arabashinja cyane ibyo bavuga usanga akenshi usanga bashaka gukomeza guhisha ukuri no gushaka kureba uwo babigerekaho kuko data adahari baragerageza kubimugerekaho ariko iyo muvuze inyandiko yasize ibatere ikibazo ugasanga ibyo bahakanaga ugasanga batangiye kugenda basa nk'ababyemera ariko ibyo abo bagabo babiri bavuga ni ukugira ngo babyikize bazi ukuri nge nabasaba yuko bavugisha ukuri igihe cyo muri za 80 cyararenze ubu turi mu myaka y'ibihumbi 2020 bagomba kuvugisha ukuri ubwo nyine bamaze kumufunga ubwo ababamaje cyane ngo bavuga ko ngo ari kudeta yari ngarukira intwari ndetse na fizi abo ngabo nibo bamamaje bavuga ko ari kudeta ariko ubundi bwo byari amatrakte y'abagabo babiri nize kuvuga ruguru Birara na Rugira Imbabazi ubwo mfizi uvuga ninde mfizi kera yari umuyobozi mukuru wa Orenfor donc niwe wategekaga Orenfor ndetse no muri La Relève niwe wandikagamo akavuga n'ibyerekeye uko imanza ziteye ariko birumvikana yuko abyandika kubera yuko ari mu bantu babaga babikurikirana urwo rubanza rarukurikiranaga yabaga hari ariko nyine ariko mu kwamamaza kubicengeza mu Banyarwanda yavugaga ikintu cy'ingenzi kugira ngo abaturage bayifate gutyo kuko ntabwo bashobora kumubwira ngo baramushinja iby'amatarakite we atanditse ariko Flavien nagira ngo usobanurire abumva ijwi rya Amerika ko batubwiye ko habaye itegurwa rya kudeta ikaburizwamo mu bantu bari ku isonga ryayo hakaba hari umubyeyi wawe Colonel Onestirizinde hari n'abandi bahunze barimo Colonel Kanyarwe n'abandi bafunzwe tubwire iyo kudeta nta mugambi wabayeho kuyitegura nicyo ushaka kuvuga ntabwo bisobanure neza ntabwo ushaka gukora kudeta udafite ingabo udafite intwaro ntabwo bishoboka abantu bafunganye abantu baturuka mu Bugoyi nk'uko nabivuze harimo n'abasivile benshi baturuka muri Nduga harimo n'abadamu n'abatutsi ndetse isoko kudeta gute ukoresha abasivile nabo ngabo abantu barenga hafi mirongo bageze kuri 40 gutyo bazambwira abantu bafunze bari bafite za batayoni intwaro bazaberekana ntabwo ushobora gukora kudeta ntabwo ari igikinisho bo bivugiye ibintu babona ko abanyarwanda basinziriye iyi myaka tugezemo bagomba kuvugisha ukuri abantu ntabwo bagisinziriye bavugisha ukuri iyo uvuga bavugisha ukuri urashaka kuvuga abande cyane cyane nka Zigira Nyirazo na Colonel Serubuga abo ngabo nibo data ashinja cyane ku byabaye navuze yuko ko Zigira Nyirazo yari prefe ku Kibuye abanyapolitike b'abanyagitara babatangira kubica muri za 2024 serivisi ya renseignement itangira kubishyira ahagaragara Perezida Habyarimana avuga yuko ibyo byahita bihagarira ko na serivisi de renseignement itagomba kongera kubyivangamo Perezida atumaho Prefe Zigira
yatangiye ashobora kugenzura nta nkomyi. Ibyo ngibyo bititwa gusebanya Flavien, ubifite gihamya? Gihamya ndetse no mu nyandiko ya data yanditse zigira nyirazo ntashobora kubihakana. Iyo nyandiko nanjye ndayifite, ariko se ibyo ngibyo ni ijambo rya kanaka ku ijambo rya kanaka. None se ibyo ngibyo nibyo papa wavuga, ariko nundi nawe yavuga ati ibyo ngibyo avuga ntabwo ari byo? Ubwo se ibyo data yanditse yabyanditse zigira nyirazo na Serivuga n'abandi bose bari bahari bafite n'ububasha bwo kwisobanura kugeza ubu kuri itariki mvugira aho ngaho nta n'umwe uranyomoza. Kandi iyo uvuze iyo dokima ibatera ubwoba. Ikindi cyerekana yuko babifitemo uruhare, ndagira ngo nibutse ko zigira nyirazo yabaye prefe, yaje kuba prefe mu Ruhengeri muri 1974. Abanyapolitiki bandi batangira kubica ahari. Zigira nyirazo kugira ngo ave ku mwanya wa prefe wa Ruhengeri muri 1989, mbere yaho gato kugira ngo ave kuri uwo mwanya, babanje kwiba amadosiye mu rukiko rwo mu Ruhengeri. Ibyo hari umuntu waje kubitumenyesha. Abaye ibyo ariko ntago bazwi, nta bihuriye se na zigira nyirazo. Oya, baratubwiye ko ari abantu bo mu butegetsi. Nyuma yaho gatoya urukiko bararutwitse amadokima, amadosiye yose y'urukiko y'urubanza rwa data na bagenzi be rwabaye muri za 1981, n'urundi rubanza rwabaye muri 1985 aho bamushinja bashaka kumucira ku mpfu z'abanyapolitike b'abanyagitarama rwabaye muri 1985, izo zose ntabwo zahiye ntizanabonetse, uretse ko muri urwo rukiko rushya hahiye amadosiye makeya cyane. Nge nibyo nshaka kuvuga. None izo zitahiye zagiye hehe? Izo zitahiye barazerekanye ni z'abantu basanzwe, ariko nk'ibyerekeye abanyapolitike b'abanyagitarama cyangwa izi imanza za data zabaye muri 1981 ndetse n'iz'abanyapolitiki bo mu 1983 zabaye muri 1985 zarabuze, ntizanahiye ndetse zaranabuze. Uwatwitse wize izo nyandiko, uwanatwitse n'urwo rukiko, niwe wabibazwa, niwe uzi aho kuri. Waba umuzi watwitse urwo rukiko ku buryo twazamushaka tukamubaza? Wabaza nka zigira nyirazo niwari responsable muri yo. Ariko zigira nyirazo yarashinzwe prefegitura, ntabwo yarashinzwe barutwitse. Gutwika urukiko rwarahiye. Ntabwo wari urukiko rwitwitse, rwaratwitswe n'umuntu. Ntabwo ari igisida yabaye, nicyo bita mu gifaransa acte criminel. Donc uwabikoze afite ibyo yari agamije. Nibavugisha ukuri, igihe cyarahise ntabwo ari umwanya wo gupfukirana ibintu. Flavien Lizinde, ndagushimye cyane ku bw'aka kanya wahaye Ijwi rya Amerika, kandi igihe cyose uzabishakira ukumva hari ikintu wakungura abumva Ijwi rya Amerika, rwose uzaduhamagare tuzaguha ijambo. Murakoze. Washington, Ijwi rya Amerika. Mu kiganiro cyo ku cyumweru gishize mwumvise ubutumwa bwuje intimba ariko busharaze ineza bwa Madamu Hodari na Bagwera Anyeshi. Yatubwiraga ukuntu yapfakaye afite imyaka 25 ariko akagira imbaraga n'ubutwari bwo kurera abana umugabo we yari amusigiye. Umwe yari afite imyaka 2, undi afite umwe, undi ari mu nda. Bamwe mu bumva Ijwi rya Amerika badusabye kubabwira uko abo bana bameze magingo aya. Twashoboye kubona umwe muri bo, Jean-Claude Hodari, ni mpuguke mu by'amategeko, ikaze ku Ijwi rya Amerika. Murakoze cyane, ndabashimiye Ijwi rya Amerika kuduha ikaze. Mboneyeho kandi kubashimira igihe cyose gishize muri ibi biganiro. Cyabaye igihe gikomeye cyane cy'icyunamo, nk'umuntu abitega amatwi ntasinzire kubera ibirimo, ariko ni icyunamo nabonye ko cyari ngombwa rero kandi nta kundi. Ndabashimira rero rwose, kandi iri kaze mu mpaye ku Ijwi rya Amerika ndarishimye. Murakoze cyane.
Jean-Claude Hodad natwe turagushimiye nibutse abatwumva mbira abatwumva yuko muri 73 ari ufite umwaka umwe mukore imibare muraza kumva yuko Hodari ubungu wari umugabo w'imyaka 48 unyemerere ngo usubize inyuma gato utujyane muyunzwe aho wabyirukiye utubwire uko mwakuze urakoze cyane imuyunzwe kuhababwira ndahababwira nk'uwahavukiye ntago twibonye ariho turi ntago twahageze bavuga aho twabaye ariko mu iyo myaka twarimo nta washoboraga kumenya ngo avuye i Kigali twakuze duhari rero dukura nk'abandi bana dukura ariko gusa ubona ko famiye yacu isa ni naho bayubaha kurusha izindi impamvu umuntu ayimenya akuze ariko twabaye nk'abana bahavukira tugakina n'abandi byiza cyane rwose amabiye umupira uko tugenda dukura mbega muyunzwe kuyikubwira ni kugera turangiza primaire kuko icyo gihe cyose twabagaho neza nk'abana bo mu cyaro mu gukina mu kwiga ariko rero ukabona nanone abantu baradukunda iwacu habaga n'ibirori hakaba ibirori tukagira abantu duturanye babyinaga mu ntore za masango iwacu bakundaga kuhaza bakabyina twakuze muri ubwo buzima ubona bw'icyaro ariko bwiza kugera muri primaire tukiga abarimu badukunze nk'uko iwacu dukunzwe mu baturage badukunze tuba ba mbere twakuze mu buzima ubona bw'abana bavukiye mu cyaro ariko mu buzima rwose bwiza ari mu kwiga mu barimu ari abaturage ari mama kudukunda kudufasha bwari ubuzima nk'umwana bwiza kugenda kugera primaire zirangiye uretse wenda utuntu duto nyine umuntu yabonanaga mama twe twakuze neza ariko ku ruhande rwa mama byari ibindi nibyo nari ngiye kukubaza tuganira yatubwiye yuko bamwirukanye ku kazi nyuma ya kudeta akaza kubaho aricyo nta kazi kugeza muri 79 ari nako abarera wenyine abajyana ku ishuri abavuza muri abana ibyo bintu iyo ubitekereje ugasubiza amaso inyuma ubona izo mbaraga arazikuragahe imbaraga ze ni imbaraga Imana yamuhaye uretse ko nabonye n'abandi hari bari bazifite Imana nyine yuri mu byago igira uko ikukuramo twarinze dutangira nge natangiye umwaka wa mbere muri 79 ntabwo icyo kibazo nakibonaga ko yari afite akazi akagatakaza ariko hariho umutima ubona we udukorera udufasha utwitaho uturinda kubona ibibabaje imbaraga sinamenya ngo yazikuragahe ariko nawe nta mbaraga yari afite n'Imana imurinda kuko ndabyibuka turi abana bato hariho ikintu tutakwibagirwa twese iyo tukibukiranyije nta joro numva twabonye arara atarira amajoro turi bato iyo twibukiranyije hari igihe gike yaryamaga nyine agasinzira nkatwe ariko igihe kinini cyane cyane twanamubazaga wenda kwana amateka niho hari ibintu bibona ko bimutusha cyane ni ako kurara kuryama bikaba ikibazo icyo kintu twe twari bazima ariko we ugira ngo ubuzima bwari bwashize ariko yarabwihanganiye icyabimushoboje nkeka ko ari Imana no kwihangana nta bindi ubwo rero mujya kwiga mujya mu seminari ku bahungu umukobwa ajya nawe mu mashuri y'abakobwa muriga mugataha mu kiruhuko ntimufate rwa rupapuro rw'amanota ngo murwereke papa wanyu ntiyarahari ubwo mukaruhereza mama wanyu ukubwira kutagira umubyeyi udafite esukubyara ngo mukina mupira muri kumwe ngo agucyahe muri kumwe ngo akubwira tuzaba umugabo muri kumwe n'ubwo n'umubyeyi w'umugore abikubwira ariko gukura utari kumwe na papa wawe nkawe ubona byarakugizeho izihe ngaruka kubivuga biragoye byagiye kwiga mamaho yarabyishimiraga muri segonderi no mu iseminari turiyo
ahubwo birote zacuho zacaga muri paruwase ngira ngo sinzi niba n'ubu ariko bikigenda ugahura na padiri mukuru agiye kuyiguha akagushima ukumva aragushimye nyine ariko yakubarire mwana waho dari ukumva akajugunyemo iyo birote rero ukayitahana ariko ukavuga uti uwo dari abantu bahora bavuga kuko bamuvugaga neza cyane abantu haba ku mashuri haba mu cyaro ako kantu urakazamo uwo bahora bavuga ubu ntabwo nabyibajije kera cyane mvuga ngo ibi ngibi yarakwiye kuba bibona numvaga abo babibona bahagije abanyaha bari bahari ahubwo kumutekereza byaje nyuma cyane muri no minsi aho umuntu akuriye yatangiye kugira ama responsabilite ukavuga uti burya wa muntu bavuga kuko aho duciye hose n'uyu munsi aho nciye abamuzi abo biganye uri mwene hodari ibyo rero bisubiza umuntu inyuma cyane noneho ugatekereza ariko ibi bintu aba bantu duhura ashimye igikorwa ahita mbaza ngo ndi mwene hodari hodari birangiye cyane urabaza umutima ese ubu ajya gupfa yapfuye azi ko ubwo bwana nabwo bugiye gupfa nta nazi ko ubwo bwana bushobora gukura ngo sinzi aho yaheraga sinzi ko yashobora kugira aho ahera avuga ngo aba bana bazabaho uyu munsi rero njye nkaba ndi ku rwo ruhande rundi rwabayeho kandi ndi responsable w'ibintu byinshi avuga ubu ibi bintu atabonye ako icyo rero cyo ntigisibangana nticyambamo umuntu akibana ukavuga uti bya byose Imana yabibona izabimubwira icyo ni ikintu ni igikomere cyo kidashira ukubura avuga uti yagombye kuba ambona kwa kwiheba yapfanye kugashira mu kanya navuganaga na Anthony Muganga ambwira ko yafungiwe mu Ruhengeri ari kumwe n'umubyeyi wawe Hodari Alipe kuba wongiye kumva bivugwa ariko ukaba wanizera kuzamenya aho umubiri we washyizwe ibyo ngibyo hari icyo bikumarira mu kukubaka mu gihe tugerageza kumenya ukuri ku byabaye ku babyeyi banyu yewe birakimaze birubaka umuntu ni cadre y'iki kiganiro muri rusange n'igihe cyose mumaze aba bose bavuga baranyubaka uwo rero aba yunganiye ibihari kuko kuva kera bajyaga bavuga nyine ko bafungiye mu Ruhengeri aya makuru nyine ubwa bakuru babaga bayazi sinzi niba ari na Brage naguha niba wenda kuko njye nigeze kujya amahugurwa hariya muri 2009 mu Ruhengeri mu gitondo ndabyuka njya muri siporo ariko mbwira abantu ni twurire agasozi ka Nyamagumba nka siporo twahuriye abantu bari muri siporo ariko ari n'amashyamba hagiye harimo utuyira niba tukigiharu twahuriye nka siporo ariko njye yari siporo itari siporo uko nageraga ndeba hirya no hino aho umuntu ashobora kubona ese hahajugunywa umuntu ese ndi guhiga ndi gushaka ngira ngo nanone niba hari n'umusaza twakubitana waho mubaze ariko nkajya mbona abantu nyine b'insoresore utabaza Nyamagumba ndaheba uretse ko nanageze hagati ngasanga harimo akabariyeri nanga gukomeza guhatiriza ariko urumva ayo matsiko umuntu aba afite iyo ugize amahirwe mu kiganiro nk'iki umuntu akayakumara kuko n'ubushize mu biganiro bishize bavugaga na ahitwa Kagohe niba ndivuze neza izina ryaho nibyo ibyo bigenda bizana umucyo mu makuru umuntu ashakisha ukumva bifite akamaro sinzi uko nakavuga reba nawe iki kiganiro cyose akamaro gifite ndi kukabonamo ni ibintu byiza abo bantu bakomeze bavuge abandi wenda bataravuga batufashe hari igihe bavuga ayo mazina ariko ukavuga tese ko bavuze amazina menshi bavuze Nyamagumba bavuze Kagohe bavuze no mu Bugesera mu Bugesera hagiye nde Kagohe hagiye nde Nyamagumba hagiye icyo kikomeza umuntu ayumva akirwaye ariko naho bigeze ahangaha mu by'ukuri n'urwego rwiza harahagije ariko kubyumva ntabwo bituma ugira umujinya ngo uvuge uti wababikoze nzajya kubashaka mbihimureho mbikoje kubera ko umubyeyi wawe ejo bundi avuga yarangije ku magambo yuje neza yuje urukundo nawe niko ubibona yewe ariya magambo niyo twakuranye nibyo tubamo naho tuba ngira ngo ahari ntawe itanga ubuhamya nta nabi kwabo bantu ahagombaga kuba umujinya hari agahinda cyane ubu
umujinya se wawugira wagomba kugira ni kera tubyiruka uguretse n'icyo gihe se nyuma y'irindwi na gatatu urwanda ugira ngo ntirwakomeje kugira ibyago nk'ibyo ubu nta mujinya ahari umujinya ubu hari agahinda ariko nako karimo kugenda gashira kubera nka bene ibimwa mutumye abantu bavuga abantu batakibyihereranye ikibazo gusa iyo muri mwe ibiganiro ujya kumva babigizemo uruhare batinye kuvuga cyangwa avuganya akantu kipfunwe mburuko mfungura radio yanyu ngo mbabwire nti mureke kugira ipfunwe nta munabi twe dufite icyaduha ukuri kukabasohokamo nabo bakabohoka tukareba uko abantu ubwo twigisha u Rwanda kwihangana no kubohorana kuko nta mujinya kugira n'ugusonga abo bantu bacu twabuze nta n'uwashobora kuza simbona ko umujinya washobora kuvamo ntabwo umujinya ushobora gusimbura agahinda abantu bafite ariko kandi twaranakuze n'agahinda k'ikibundi ko nako kazashira niko mbibona Jean-Claude Hodari ndagushimiye cyane kubw'imbaraga wagize zo kuganiriza abumva ijwi rya Amerika murakoze cyane nanjye ndabashimiye mu kiganiro cyacu gitaha muzumva icyo zigira nyirazo avuga ku magambo Flavien Lizinde amaze kuvuga muri iki kiganiro urukiko rudasanzwe rwaburanishije abanyapolitiki rwashyizweho rute kugira rwavuyeho ubutibuti tuzumva kandi abakoze ubushakashatsi kuri iki kibazo tumaze iminsi dusesengura ikiganiro cy'uyu munsi ni hano gihagarariye hamwe na Etienne Karekezi wagihagarariye mbashimiye mwese kuba mukurikira ijwi rya Amerika buri munsi kandi muri benshi mwari kumwe na